uramutekereza hanga uramutekereza hanga hana ni kurusengero ibyo ni kureba ni kurusengero nyine nta kurenga mujyana mujyana nuwanje nuwanje nabyibuka hari mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu umugabo aranta na ntana abana babiri ndetse ubwo ntibari babiri gusa ahubwo bari batatu ariko hari akandi kana nari narazanye twabanaga twari duturanye iwacu mu cyaro nari ngafashe nk'akavandimwe kari nk'umuvandimwe wanjye tubana umugabo agatera inda umugabo twabanaga icyo gihe ari we papa w'abana banjye babiri ako kana wazanye agateri yego agateri nda yari umusirikare ko yaba yaje nko mu karuhuko gato yego sinamenya kuko bahuraga naho bahuriraga mu ntege nke zanjye niho bahuriraga harambwira ati ndatwite sindi fite amezi angahe ati n'atandatu ese wayikuye harambwira ati ni umugabo wawe wayinteye gute se byagenze gute harambwira ati wigeze kuba wansize mu rugo wagiye mu cyaro yego hanyuma imvura iragwa nyinshi iryo joro araza arakomanga nka nyiri urugo ndabyuka ndamukingurira kwa kumwitira umwana izina ngo bya kinyarwanda ngiye sinambizi sinzi ngo bigenda bite yarongeye aramwangiza umwana uri kukiriri yari amaze nk'iminsi hagati y'ine n'irindwi za ndodo zikiri mbisi arongera aramwangiza hashize nk'iminsi itatu numva umwana ndamufasha bya bisebe ndabivura birakira yego ngira ngo yaza kuba nk'uyu mumama wavugije induru mu bukwe kugira ngo umugabo asebe cyangwa ubwo bukwe buhagarare we yaba yarasutse mu rusenda yego ukurikije umubabaro ubona afite cyangwa umujinya cyangwa se nimba ari n'abamugiriye inama bati ubukwe burahari yego ngira ngo aba yarashatse aside kuko uyu mugabo hari ashatse burayana hakana umwana yego ashatse yahakana kandi amuhakanye ntago nta tegeko riri buze kumubuza gusezerana kuko ari uwo basezeranye mbere y'uko basezerana barindaye ari n'uyu babyananye n'ubwo ari kwerekana umwana mbere y'uko amwemera barindaye kandi umugabo mu ndaye icumi afite yemerewe gusezerana n'imwe muri zo agahitamo imwe akaba ari yasezerana nazo nayo rero uyu mubyeyi n'undi wese bizabaho n'undi uzahura nabyo kiriya ni igikombe gikomeye cy'ibidandabiranye sinzi nandi nama waho umubyeyi wafashe umwanzuro wo kwijishura umwana ngo aje kujugunyira umugabo icya mbere ku buryo bizamutera kuba mwiza nk'uko nasaga igihe se yazaga kundeba icyateye se kuza kundeba kizanatera umuryango we kuza gushaka uwo mwana icyatumye se yumva yakubyaramo nicyo waha umwana icyatumye se agutereta nugishyira kuri uwo mwana ukakireresha uwo mwana ukakimuha ukamukamira amata wanyweye agatuma uwo mugabo cyangwa uwo musore akubenguka akabari naragakoze hari kwa kimeza kwa kimeze igasogi naragakoze ku gisagara ku rya mbere na hehe na hehe abaye ari umukobwa wo mu kabari ukeneye gucuruza umubiri kumubwira ngo aragumye ahe ku ruhinja ni ukumuha se nyine kuko na ubwo wabona naho se avuka atanahaze iwabo wuriya mugabo ngo agende amuhereze nyirakuru cyangwa bashiki be wabona atahaze barakubitaniye mu kabari bakanyweza yose bamara kuzihaga bagasoza bagashyiraho deseri umugabo akavuga ati hano ndahabona ikirombe cyacukurwa mw'abana nta yindi zahabu yaraje kugucukuramo n'uwo mwana reka rero Dawidi azabyibuke yigwangaze yange kujya ku rugamba ahubwo narangiza yohereza abantu bijyane arangize yihagararira hejuru muri etaje areba mu kanjepe y'icyo gihe y'iwabo yitegereza abona umugore wiyuhagira arabaza ngo uriya ninde buriya yari yaranabyibushye yarazanye bya bindi bya hano ku mpande bya hano ejo hazaza heza
uyu mwana niwe mugisha w'uyu mugore uyu mwana zaba uwa mateka uyu mwana nahoze nkubwira aho umugabo wanjye ndi kureruje vuba nubwo mpanumva abantu bavuze induru abahanuzi bakavuze induru abavuga butumwa bakavuze induru umupagana zavuze induru n'umuhanuzi avuze induru muze kureba neza nimusanga nta kibazo afite uyu mwana bamwihera bababuze barahari benshi bababuze niba hari ikibazo afite bamwihera bababuze niba nta kibazo afite akaba ari umunyarwanda kazi uri mu Rwanda nta kibazo afite nimufashe dushimire aba bahanga Relax Life Center muri uru rugo n'uwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 23 63 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp reka nizere ko umeze neza uri amahoro nanjye meze neza ndashima Imana Je nitwa Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda murabizi ko tubakunda niyo mpamvu tukonda kubaza ibiganiro byinshi bijye bitandukanye kugira ngo dukomeze twubake ubwami bw'Imana ngira umugisha n'Imana kuri kamera ndi kumwe n'umubyeyi uraho neza uraho neza Kristo Yesu akuzwe teka ryose umeze ute meze ne urakomeye yego ndakwakiriye urakoze umunsi umwe nigeze kukumva uri kubwiriza kuri sana radio ndavuga ni umubyeyi ko numva yuzuye ijambora urakomeye ndakomeye tugiye kuganira nandi nitwa Mukankusi Josephine Kabanyana yego turi kumwe na Kabanyana niho tugiye kuganira turwaye karibu yego murakoze badushyize imbere y'Imana tukaganira niba ufite imbaraga zo kuzaba mu isengesho data wa twese mwiza turagushimiye kuri Imana Nta uhwanye nawe mu byitwa Imana byose nta nicyo twakugereranya urabanza ukaniheruka uri uyitangiriro ukabiherezo ndagushimiye rero izina ryawe rishyirwe hejuru waraturinze tugeze uyu munsi turi amahoro nushyirwe hejuru tuje gutangira iki kiganiro tugishyize mu biganza byawe kugira ngo yabitangire kugeza ku iherezo ushyiremo ubwenge mu byo tuvuga n'ibyo dukora uduha ubwenge uduha umutima ujijutse kandi nshyize imbere yawe umuntu wese uzacyumva cyangwa uzakireba kugira ngo azahabwe umugisha nawe kandi kizamuhindukira umugisha izina ryawe nirishyirwe hejuru ibyo ushaka n'ibyo ushima bibeho tubisabye twizeye izina rya Yesu Kristo umwami amen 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 nifuje kuganira nawe ari inkuru ejo nabonye kuri TV1 umubyeyi aza kuzana umwana ku rusengero kwa Pastor Karasanyi umugabo we yagiye gusezerana nundi ati umwana yanze gufashwa dufite abagabo benshi bari kujugunya abana babo cyangwa se bari guta abana babo bakajya gushaka abandi badamu nka nyiri ubwite nk'umuntu ufite experience muri ibyo bintu ndaguhamagaye ngo tuganire iki kintu ko mbona kiri kugenda gifata indi ntera Donc tubigenze gute? Ha, okay, urakoze. Kwa Pastor Karasanyi. Kuba waranyumvise nda kuri radio yabo. Nayikoreye ibiganiro cyane. Yego. Mu gihe cya COVID mu byari ibihe bigoye ko tujya mu nsengero tutajyaga mu nsengero, tutajyaga gukora amavuna hirya no hino. Yego. Hanyuma nza kugira abaterankunga rero batuma mbasha gutambutsa ijambo kuri iyo radiyo nicyo gihe wahambonye ariko ntabwo ari uko ndi umukristo wari ratorero nta nubwo ari uko wenda tuziranye cyane na ba nyiri iryo torero nahajyaga hari abashoye yabo kugira ngo mvuge ijambo ry'Imana ariko nanone nk'umubyeyi ku rwego ndiho cyangwa ku byo nahuye nabyo mu
mu rugo cyangwa se na experience kuri ibyo mfite nago naburi nago naburi cyo mbivuga aho bimbajije yego jiste tugwije ikintu maze kubona gisa nkaho cyafasha umuco mu banyarwanda cyane cyane ababyeyi baba papa basa nk'abati ngo zabo bakajya kongera gukora amasezerano ubwo iyo bavuza aba papa n'abamama nuko nguko bakajya gukora andi masezerano donc none ingaruka z'aba bana n'abamama wabo cyangwa se n'aba papa wabo zikagaruka no kuri social media ziba byacitse cyangwa se niyo zitaza kuri social media zikajya mu rusengero cyangwa se no mu miryango iki kintu ko kimaze gufata indi ntera hakwiye gukorwa iki ah bo ikintu cya mbere nge nashingiraho najyaga gushingiraho iyo mba nari muzi uwo mumama nari muzi nkavuga ngo ndamuzi nzi imibereho ye nzi imitekerereze ye nzi havuka cyangwa hatuye cyangwa uko abayeho najyaga kumugira inama zihariye kandi zikava ari we bwite zirebo yego ariko kuko ntamuzi ubwo natanga inama muri rusange ariko wenda ari we uyu munsi nk'imfashanyigisho dukoresheje ariko iki kibazo kiri ku rwego rw'igihugu yego niyo mpamvu n'igihugu gusa ni isi yose niyo mpamvu nifuje ko tuganira kandi nkaganira nawe n'umuntu ubifiteho experience ibuka ku kantu ya bo nk'umuntu rero wahuye nabyo nago byatuma ntatanga inama ku bandi biri kugenda bibaho yego nabyibuka hari mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu muze kunyihanganira sindi bukoreshe amazina y'abantu uyita yakoresha hari mu w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu umugabo aranta ntana abana babiri yego ndetse ubwo ntibari babiri gusa ahubwo bari batatu abo nabyaye gye bari babiri ariko hari akandi kana nari narazanye twabanaga twari duturanye iwacu mu cyaro nari ngafashe nk'akavandimwe kari nk'umuvandimwe wanjye tubana umugabo agatera inda umugabo twabanaga icyo gihe ari we papa w'abana banjye babiri ako kana wazanye agateri yego agateri nda yari umusirikare ko yaba yaje nko mu karuhuko gato yego sinamenya kuko bahuraga naho bahuriraga mu ntege nke zanjye niho bahuriraga amuteri nda yego kubera ukuntu uwo mwana yitondaga cyane n'ukuntu namubonaga arumva twarakuranye twari duturanye udusozi turebana yego nge aho mvukane mu karere ka Gisagara mu murenge wa Ndora yego akagari ka Cyamukuzo umudugudu wa Sagahungu we twari dutandukanyije imidugudu gusa aka kagari ari kamwe kuburyo wabaguri iwacu mu rugo wahamagaraga iwabo mu rugo noneho mama wanjye yari yaramubyaye muri batisimu yego urumva twarakuranye rero mu buryo bwose karitondaga cyane yari umwana witonda kunandusha hanyuma muterinda umwana akajya ambwira nko nyamana ndatwite mwumva arambeshye nkahita mbigira burage nkahita mva tuva muri ibyo tukajya mu bindi nawe ntiyari afite imbaraga z'umutima zo kubisobanurira neza yaje kugana umuturanyi aramubwira ati wazambwiriye mama wa Fideline ko ntwite ko mbimubwira nkabona ntago abyemeye ntashaka kubyakira mba mbona adashaka no kubyumva ahora avuga ko mubeshya ahora ahita abigira burage nanjye nkabura uko mbimuhamiriza hanyuma umuturanyi yaje kubimbwira arambwira ati ariko nyamara njye mbona uriya mukobwa wawe atwite njya nabiha agaciro nibuka ko yajyaga abimbwira ndabireba ndabyitegereza noneho ndamwegera ndamuganiriza arambwira ati ndatwite sindi ifite amezi angahe ati n'atandatu ese wayikuye arambwira ati ni umugabo wawe wayineye gute se byagenze gute arambwira ati wigeze kuba wansize mu rugo wagiye mu cyaro yego hanyuma imvura iragwa nyinshi iryo joro araza arakomanga nka nyiri urugo ndabyuka ndamukingurira aho kujya kuryama mu cyumba cyanyu aza ku buriri bwanjye yego ubwo kandi yari aryamanye n'ako kana kanjye k'imfura kandi kari nko mu myaka itanu hagati y'itanu n'ine nari najyanye moto
Ati naratatse induru rusaku rushoboka rwose. Ati ntiyigeze atinya n'uwo mwana kwa mwumva. Yego. Arangije amfata ku ngufu. Muturanye cyakora arambimbwe ko iryo joro nagiye mu cyaro koko haguye imvura nyinshi nta muntu wari kubasha kumwumva. Nuko ndanyimenye igize amezi atandatu. Shira ubwenge kugenda tekereza ndavuga ngo uyu mwana ni mwirukana. Nubunda raji watu. Yego. Nata naji watu murugo raji wabo iwabo ni hi watu nubundi ni kimwe. Inkuru zirahita zimenyekana ku mugabo wanje. Yanciye inyuma akanatera inda umwana ungana kuri. Yego. Mu by'ukuri ntitwanasaga. Twanasaga. Mbese namonaga kuri je byaba bigayitse. Kuntu umugabo yanciye inyuma ku mwana. Ababyumva baraza kubyumva ntitwasaga pe byari bigayitse. Yego. Hanyuma mfata umwanzuro. Ndavuga ngo ndamugumana. N'umundo uyu mwana ari munda ntacyo ari kurya. Ntacyo ari kurya muri uru rugo ntacyo ari gutwara. Yego. Umukobwa turagumana. Mu rwego rwo kwanga guseba naho mvuka ngo bamenye ayo makuru. Naho umugabo wawe. Naho dutuye. Habigeze babimenye. Keretse uwo muturanyi wabibwiwe. N'umwana amubwira ati bimvugire ndabona njye adashaka kubyumva. Yego. Ni ibintu nkubwira ejo nanamuzana. N'uwo muturanyi akabigusubiramo cyangwa n'umwana nkundiye ubu ngubu batuye i Kanombe. Yarashatse. Yarashatse. Yaza akaguha ubuhamya. Yego. Hanyuma mbika ibanga ndarigumana. Umugabo icyo gihe yari bodyguard wa afandi. Yego. Ariko yarahawe amahirwe yo kujya ku ikose ngo azajye Sudan nk'abandi. Yego. Ndabyibuka uwo muyobozi yitaba Imana ntibari kumwe we yari ku ikose igako yari umusirikare. Yego. Umwana naramugumanye aratwita arabyara ndamuherekeza kwa muganga kuri Santé de Santé ya Gahanga. Arabyara. Umwana araza mu bushobozi buke nari mfite ndamuhemba mugumana uko twabanaga niko byakomeje. Yego. Haje kubaho ikintu gitangaje. Hashize iminsi mike cyane abyaye. Kwa kundi umubyeyi banamwongera wabyaye neza. Umugabo araza ati reka ndengiye kugenda Sudani nsige nkwitiye umwana izina. Kwa kumwitira umwana izina ngo bya Kinyarwanda ngiye sinambizi sinzi ngo bigenda bite. Yarongera aramwangiza. Yo. Umwana uri kukiriri yari amaze nk'iminsi hagati y'ine n'irindwi za ndodo zikiri mbisi. Arongera aramwangiza. Hashize nk'iminsi itatu numva umwana harakora isuku ariko haranga hakaza akantu kakuka ntazi ndamubaza. Harambwira ati nyine yarongeye ati meze nabi ahubwo simbasha no kwicara. Yes, we. Nakoze iki nafashe nari umuveterineri icyo gihe. Nari mfite pense nakoreshaga. Nagiye kumuturanyi wari ufite salon de coiffure. Ubu ngubu ni umutwara sibo aho ngaho muri karitsiye nari ntuyemo. Nabikubwira gutyo kuko ari ibintu bifite ibihamya. Musaba ipamba. Hari undi mumama twari duturanye witwa Mama Peace. Ubu ni umupasiteri wimitswe. Nubwo ataza muri social media ariko arahari. Abazi ganga baramuzi. Ndagenda musaba umuti yari afite witwa Tentire Diode. Ndaza wa mwana ndamufasha. Yari afite cyakora imyaka y'ubukure. Yego. Ndamufasha bya bisebe ndabivura sinari mfite ako kanya ubushobozi bumusubiza kwa muganga. Ndamufasha bya bisebe ndabivura birakira. Yego. Ngira ngo yaza kuba nk'uyu mumama wavugije induru mu bukwe kugira ngo umugabo asebe cyangwa ubwo bukwe buhagarare. We yaba yarasutse mu rusenda. Yego. Ukurikije umubabaro ubona afite cyangwa umujinya cyase nimba ari n'abamugiriye inama bati ubukwe burahari. Yego. Ngira ngo aba yarashatse aside akamurangiza ariko naramuvuye ndamwomora ibikomere birakira ariko hakabaye hadoze hakize hatadoze. Nyuma yaje kwishakira umugabo uwo mwana yatashye na nyina umwana ageze amezi ane. Imiryango ye barahaguruka yari afite mukuru w'ubi naho i Kigali barambwira bati mureka atahe umugabo atazongera kuva Darifuru. Yego. Akamusanga mu rugo akaba yamuteraniye akabiri. Yego.
barambira bati nta kibazo umwana amaze kuba yicara amaze kuba seka reka tahe nubundi henshi barabimenye ko yabyaye kana ajyanye n'umugabo wawe aya nago ibyo wamutenda nago bari barabimenye yego byari bizwi nange n'uwo babyaranye n'ababyeyi be cyakorana ababyeyi banjye nago twigeze tubisakaza bansaba ko nareka gataha turicara turabiganira n'abavandimwe be dusanga nibyo bikwiye umwana arataha asubira mu rugo arera umwana we arakura cyo nshoboye nkamufasha icyo ntashoboye yabaga nzi wese umugabo icyo gihe yahise aduta kuko ndabyibuka na mbere gato ko umubyeyi asubira iwabo abantu baramushutse batini kuvuga umwana ari uwo mugabo we mumusigire n'umumusigire ukigendera barashyira ubwenge kugihe nibabura n'ijana baguha niburuka havuka ajya kwitunga ariko ujyanye ikintu kigaragara yego abantu baramushuka aramuntana agikanombe kwa banyirarume mushyira ku ibere mwonsanya n'uwanjye wari wendaga gucuka mushyira ku ibere ndamwonsa umuturage twari duturanye witwa Musabende amamata yarafite nk'ikamwa amamata ndagaha hashize igihe kitari kinini igituza kimurembeje aragaruka haza abantu bakeya baramwandikisha bati dore umwana amaze konka abagore babiri batandukanye nagira ikibazo baratuganiriza twese umubyeyi asubirana umwana we agumaho kandi turamurera yatashye ageze ameza ane urumva ko na njyewe naba ntago najya ku ruhande rw'uyu muntu wajyanye uruhinja ngo ni ukugira ngo yice ubukwe uko ibyo bakoze babikoreye mu ibanga nabonaga kuri video avuga ngo mundeke musange aho twahuriye ntimuhaze ubwo aho bahuriye nta wuhaze nta nubwo yajyaga kuza kugaragaza umusaruro w'ibyavuyemo ku karubanda nyuma y'icyo gihe hashize nk'imyaka itanu umugabo yaradutaye kubera ipfunwe arigendera ajya ku ruhande rwe ahantu tutazi haba mu bigo bitandukanye kumwe babimura igihe kiza no kugera ari Mariya arasezerana n'uwo ashaka cyangwa yumva akunze abana banjye ndabagumana wa undi nawe ubwo ari mu ntara hashize imyaka itanu ndabyibuka ndi Mariya nanjye nkora ubukwe ndasezerana uwo twasezeranye nawe abibona ko mfite abana babiri umuhungu n'umukobwa turabarerana arambwira ati nanjye mfite umwana nabyaranye n'umuntu wari umukozi wo mu rugo w'iwacu nimba saza tukamurerana nabo ngaba simbizi uraterwa n'ibyo tuzumvikana turicara turabyumvikana kwemeranya ko uwo mwana azaza agakurana n'abandi yego ko ntiyari kuba yemeye kunderera abanjye atabyaye ngo jye muhakanire kumurerera uwe kwanza numvaga ari n'inyungu ntabwo azajya yicarana ipfunwe n'abamuca intege urarera abana utabyaye ibica ntege biba bihari byinshi yego abantu nkavuga uko biri kose bazamuca intege gute kandi harimo nanjye uwe azi ko ntabyaye yego numva ntacyatuma ntamwemera dukora ubukwe turabana ubwo twari tugize batatu noneho twemeranya ko tuzabyara abandi babiri kugira ngo nawe mbe mubyare kuko impeta ya mbere icyo gihe numvaga nemera ni abana hanyuma nawe mubyarira babiri wa mwana nkomeza gutegereza ko azaza nkomeza kumubwira uzamunyereke basi se uzamutumira dusure ariko najya nganira n'umuryango we ababyeyi be b'umugabo wanjye nkumva ntibemera uwo mwana bo bakavuga bati umukozi wacu wo mu rugo twamwirukanye ari mu kwa mbere agiye kubyara abyara ari mu kwa cumi na kabiri ati iyo nda urumva yarayikuye iwacu barangiza bakareba ku isura y'umwana ni umwana w'umuhungu w'umusore mukuru ubu ngubu ari nko mu myaka cumi n'irindwi uretse ko bitewe n'aho yavukiye n'uko yavutse ariwe ntazi igihe neza yavukiye nyina ntazi igihe neza yamubyariye nyirakuru uburyo bwose abamureze bose nta n'umwe uzi igihe nyirizina yavukiye hanyuma ababyeyi b'umuhungu bakampa izo ngero
hanyuma bakajya mu masura bakanyereka ukuntu badasa n'umugabo wanjye yeah. kandi koko ntasa na gato n'umugabo wanjye yego noneho ariko narabimwemereye buri isezerano rya mbere ni ibintu umusore n'inkumi babwirana bagiteretana mugiteretana cyaje ubu umubwira ndagukunda uzagwa niho nzagwa bahampambe bya bindi mwamubwirana ni ryo sezerano rya mbere Imana yandika ibindi ni amategeko ni politike ni dini kandi biba biri mu nyungu n'ubundi zanyu nabyo mu rwego rw'amategeko yo habaye ikintu nk'iki gusezerana nibyo niwe mucamanza wanyu mu bundi sezerano Anyuma yeah. nibuka ko nabimwemereye nubwo ababyeyi be batemera uwo mwana ariko umugabo narabimwemereye kandi umugabo aramwemera ndangije ndareya navuga nuko biri kose icyatumye uyu mwana bamwegeka ku mugabo naho yaba ataruwe koko yego ubwo nyine niho umugisha wuri ngomba kumwemera nyuma naje kugira ibyago umugabo yitaba Imana Misi yashize twakoranye ikiganiro abagukurikira barakuzi. Arapfa yishwe n'abagizi ba nabi. Hanyuma wa mwanaza aje gushyingura. Ari bwo bwa mbere mubonye ubwo najyaga mwumva. Ariko nibwo bwa mbere mubonye. Mubona kwirimbi inyamirambo. Basaba ijambo banye na wabo. Yo hari nyina wabo bari kumwe ni nawe wamwonyeje kuko nyina nawe yahisa muta. Yahisa muta aho ngaho ari igendera. Hanyuma umwana mubona kwirimbi basabye ijambo bari kuvuga ko uwo mubyeyi upfuye yari papa we ndakebuka ndamureba mbona n'umwana muremure cyane ufite hafi metere ebyiri yego namubaza wabagahe wari waragiye ko nahoraga ngutumaho n'umwaka ushize ko umugabo yari yansabye ko twajya mwirangamimerere kukwandikisha kugiye gufata irangamuntu no gususha usoza amashuri abanza kuki utari waraje ubwo nabibaza ku mwana Na nyina wabo bari kumwe n'umwarimu wa mwigishaga. Kuko uwo mwarimu wa mwigishaga niwe twari tuziranye. Yego. Arambwira ati mama urumva mama kumbwira ngo kujya kwa mukaso n'ibindi byinshi tubunaye narategereje ko mama zaza aba muri Kenya ngo tubuzane. Ati none dore dada arapfuye tubuse biragenda gute. Namugoke icara aho nga. Bati uhoya mama ijambo ni icara icara turavugana mukanya. Ubwo wari uyoboye gahunda kwirimbi aravuga atariko reka tubaza ababyeyi abakuru dore wowe ufite n'intege nke z'umubiri n'umutima katubaza abakuru bahaye mikoro data buke batora mwana uramuzi umusaza ati ni nabwo bwa mbere namubona yes we yego kandi ukurikije uko twajyaga tumuganiraho mu icyo gihe cyose bancaga intege basanzwe bamuzi kamema ariko ntibamwemeraga ati ni nubwa mbere namubona Ndabwa munsubize iyo mikoro ndaguruka mu ntege nke mbabwira uko umugabo yambwiye kera ko afite umwana mbere y'uko tubana mbasobanurira byose nta buryarya nta kubeshyera umuntu ngo nuko yapfuye yego umuhimbire ko kuva atarakiriho nari mfite no kujya kuri kote yo kwa data bukwe umwana nkamuhakana burundu ariko mbabwiza ukuri ndamubwira rero cyakora hagataha yiba rugo sinashakaga gukomeretsa umwana sinashakaga kandi no gusenya abo kwasoba ya ndamubwira nti rero muragenda mugishi inama bamaji buturere karere murimo cyamubasha kugeraho babagira inama ninsanga nshobora kukwandikisha nzajya kukwandikisha iso nta mitungo nsigiye ngo yenda turajya kuyirwaniramo cyangwa tuyipfe gato gahari tuzakabana mu gutyo ya hanyuma Ni sanga nemerewe kukwandikisha ndakwandikisha. Ni sanga itegeko ritabinyemerera baraduye izindi nama z'icyo twakora. Nuko umwana dusozanya gutyo nibansava ko dufata amaraso tugapima abana be ngaba barahari nzabaguha ugende mupimano. Barebe uturema ngingo ko muhuje. Yego. Bisoza bityo gusa ndemera ko umugabo yarambwiye ko agufite. Ko niyo namubazaga nise ko mama wawe na papa wawe bavuga ko umukozi bamwirukanye mu kwa mbere umwana akavuka mu kwa cumi na kabiri binyuranye igihe yavukiye n'igihe bamwirukaniye ko bavuga ko binyuranye batanemeranya ku gihe yavukiye umugabo akambwira ngo se niyo bari kuba baramwirukanye nyuma y'imyaka ibiri bari kuba baduciye amaguru yo kongera guhura suko
icyo gisubizo yari umugabo agira amagambo make ibisubizo bice yamaga byanyemezaga ijana ku ijana ko yemera uwo mwana wa mwana niba umuntu baramwirukanye birukanye n'umugabo kujya kumureba bashyizemo harimo uwe mupaka utuma badahura yego mama ko akambwira ngo yahise ajya igisenyi ngo mu kazi ko mu rugo ngo nabo bari bahuriye umugabo akambwira ati igisenyi nasohokeraga buri munsi ubwo rero nsanga nta mpamvu yo kwanga umwana yego ubu uyu munsi umwana yari yiziye yapfuye kubona barumunabe noneho nyina nta n'undi mwana yabyaye yari uwo wenyine apfuye kubona barumunabe aravuga ati ngize imana mbonye abo tuva indimu urwo muzapfa ubu nanjye nirwo nzapfa yahisaza yahisaza ngira ngo haciyemo nk'amezi atatu gusa umwana mbona ahisaza ubu ndamufite yego ubu mbafite noneho babaye batanu aho rero niho shingiro ntabwo numva ukuntu niba umugabo yanze umwana cyangwa imiryango hakaba harimo urusaku cyangwa abandi bantu abajyanama babi inshuti mbi umwana ni nyina yego umwana ni nyina noneho uriya we ni uruhinja ruracyakeneye amashereka ya nyina ntabwo umugabo agira amabere umugabo agira amabere yonsa abagore ntabwo agira amabere yonsa abana yego umwana ni nyina uyu mugore yagombye kwigumanira umwana nk'uko aho babikoreye bamubyara nta muntu wahageze nta filimbi yabasifuriye nta nduru nk'iriya bavugije yewe ajya no kwa muganga yego yari we na muganga nta kuboko yafashe umugabo we yo bajya kukuriza ku gatanda ugenda wenyine na muganga umugabo ntaba ahari none uyu munsi kubera ko abona ibyo yari akurikiye k'uyu mugabo bigiye mu maboko y'undi mugore twa tugambo twizajya nka mubeshya beshyeshya bigiye mu maboko y'undi mugore arumva acitse intege byo kujya ku karubanda byo kujya kuri TV One ahangaha yakabaye yitabaza amategeko kuko uyu mugabo hari ashatse buraya yanahakana umwana yego ashatse yahakana kandi amuhakanye ntago nta tegeko riribuze kumubuza gusezerana kuko ari uwo basezeranye mbere y'uko basezerana barindaye ari n'uyu babyananye nubwo ari kwerekana umwana mbere y'uko amwemera barindaye kandi umugabo mu nda y'icumi afite yemerewe gusezerana n'imwe muri zo agahitamo imwe akaba ari yasezerana nayo rero uyu mubyeyi n'undi wese bizabaho n'undi uzahura nabyo umwana ni nyina kugeza ku myaka wa mwana ishobora kuba afite ubushobozi bwo kwihitiramo akavuga ngo jye ngiye kwa papa ndabona kwa mama nta kigenda yego y'abana banjye ndabafite ari bamwe ba mbere isi yataye narabagumanye mu buzima bubi nanyuzemo narabagumanye bukakaye uyu munsi buracyakakaye uko biri ubu biruta mbere ariko icyo gihe narabagumanye ndabyibuka igihe kimwe twigeze twarara mu cyapa ku Kimihurura hariya ku kabindi imbere ya kotagadi yaho ribu ikorera ubungubu turahicara twari twaje ku muvunyi twagize ikibazo kumutakambira dusanga bafunze tuhagera bwije n'ubwana tudafite aho kurara tudafite aho kuba dusanga bakinze twicara muri icyo cyapa dutekereza aho turi bujye ari bubiri imbeho ibwishe bigeze nka saa tanu z'ijoro tubona abasirikare bari kuri patoroli batunyuzeho bati bite ko wicaye aha n'abana bagusinziriyeho nababwira kandi kuko ntaho kujya nari mfite baragenda baducumbikisha ku muyobozi w'umudugudu wa kariya gace turarayo iryo joro bukeye dushaka ubundi buzima urumva ubukakaye twabunyuzemo icyo gihe se sinamubwira ngo basi dukodeshereze n'iya bitanu ngo abishobore kubera nawe izindi situwasiyo yari arimo ariko nabiteze igihe ndabyibuka igihe kimwe amaze gusezerana araza n'umugore w'isezerano barambwira ngo duha abana tubatware nawe ugenda ujye gushaka ubuzima bwawe bwite nsanga ubuzima bwanjye n'abana nubwo ntacyo kubaha nari mfite n'aho kubashyira ariko narabagumanye ngorwana nabo igihe kigeze imana iradutabara iducira izindi nzira tubaho dukomeza ubuzima n'abana rero simbona impamvu n'imwe yatuma umubyeyi yikuraho umwana
umwana umwana ubwe abafite umugisha we yavanye mu nda yego imana iteranyiriza amagufa ye mu nda yawe utanabishakaga rimwe na rimwe ibifite ukizamubeshaho bibiri yitubwira iki yego tujye kuri kote ya bibiliya aho ngaho niyo ncaka bibiri yitwereka mwitangiriro umwana wari wavutse kuri Hagayi abyawe na Aburahamu Sara mushutse yego uyu mwana yageze aho ubuzima bwo kwa se burahagarara buramuhagararana yego Sara asenda umugara umujawe n'umwana we umwana na nyina baragenda baburuko babaho ubuzima burahagarara impamba se yamuhaye irashira yego ishize ku nzira bigaragara ko Imana itayobe wabana bindaye Imana niyobe w'umwana wavutse ku buryo basigaye bita ngo uburyo butunguranye buryo abana bavutse ngo ku buryo bugize gute mu buryo bw'urukundo kera mwivuko ryacu kera aya ngo nabana umwana wavutse mu buryo bugize sinzi uko babivuga uwo mwana wavutse gutyo kera babitaga ibinyendara yego Imana izi uburyo umwana w'ikinyendara azaba uyu mwana nyina maze kugenda n'impambe mushireho ku nzira yego yashatse hamwicaza nubwo aba bana uvuze uti Imana irabakunda basigaye babita ngo bana b'urukundo ntago bakibita abana b'ibinyendaro byo ni rya kera uyu munsi ni iki wabwira ababyeyi ubona batajya bita kuri abo bana kenshi bakunda kubajugunya ha ngo ah biragoye biragoye kubera ko umubyeyi wagiye guta umwana cyangwa umubyeyi wiyambuye kamere ya kibyeyi akambara umujinya ungana kuriya akajishura umwana mu mugongo agahereza umugabo atazi sinzi ko amatwi ye yakumva inama yego buriya amatwi yazibye kubera umujinya kandi umujinya ni ikiyobyabwenge gikomeye umwe ni umujinya niyo usinziriye uriya mujinya niyo usinziriye ukarota iyo ufite mwuka umwuka ushobora kukugira inama yaje kugutsindisha kukwemeza icyaha akwereka wasinze uri kunywa inzoga uri kunywa inzoga afite amacupa y'inzoga akwereka mbese wasinze yego kiriya ni igikombe gikomeye cy'ibidandabiranye sinzi nande nama waho umubyeyi wafashe umwanzuro wo kwijishura umwana ngo aje kujugunyira umugabo icya mbere je warije nagenda ngahereza uyu mwana ubwenge uburere umuco ku buryo bizamutera kuba mwiza nk'uko nasaga igihe se yazaga kundeba icyateye se kuza kundeba yego kizanatera umuryango we kuza gushaka uwo mwana icyatumye se yumva yakubyaramo nicyo waho umwana icyatumye se gutereta nugishyira kuri uwo mwana ukakireresha uwo mwana ukakimuha ukamukamira amata wanyweye agatuma uwo mugabo cyangwa uwo musore akubengo hari igihe byanga kubera situation urimo ako njye nabiboneye muri hangere mu mboni zanjye njye nabonye buriya mu byameze nk'uri gucuruza umwana we ushobora gusanga biterwa nawe nuko yavutse niyo mpamvu natangiye nkubwira ngo kugira inama umuntu namuzi uko yakuze uko yavutse uko abayeho ubu ngubu biragoye ariko ubwo tugira ngo yenda tuganirire dusangize n'abandi biri kubaho uyu munsi yego ntago tubireka kubikora ntacyo turabaha inama ariko uyu we reka nguhe urugero yego abaye ari umukobwa wo mu kabari ntibantera mambo yabo mu kabari nanjye naragakoze akabari naragakoze hara kwa kimeza kwa kimeza igasogi naragakoze naragakoze ku gisagara kurya mbere na hehe na hehe akabari ndakazi naragakoze muri Medi Moteri ntibantera amabuye
ugafite ubumenyi yego aba ari umukobwa ufite tuzanyana tuganira abantu bazaza aba yari umukobwa wa mukabari ukeneye gucuruza umubiri yego kumubwira ngo aragumya he kuruhinja ni impossible yego yego ukwangana mu mutwe nuko muhase nyine kuko na ubwo wabona naho savuka tanahase iwabo buramuka ngo agenda muhereze nyirakuru cyangwa bashikibe wabona tahase barakubitaniye mu kabari bakanyiza yose bamara kuzihaga bakasoza bagashyiraho dessert eh baka umugabo akavuga ati hano ndahabona ikirombe cyacukurwa mwabana nta yindi zahabu yaraje kugucukuramwe nuwo mwana ni nayo zahabu kuyemo nyine yego iyo aba ari umuntu nzi neza namugira inama nshingiye kuko muzi ariko ubwo tutamuzi reka tumukarase henshi muri benshi tumushyire muri benshi waraza kwiyumvira aho yisanga arabaraho nga ariko ari uwo mukabari nta yandi mahitamo afite nuko muhase nyine cyangwa akamujugunyira umugabo wese abonye fako bayamenye ku isara aho nga nibyo yakoze nibyo yakoze bitewe naho yabahure cyangwa aho yamukuye yego ariko nimba ari umubyeyi ufite umutima wa kibyeyi yego iyo niyo zahabu umwacukuraga burya ifata ibyaza umusaruro yego naho nyari umugore mwiza w'inzobe ko bwa mwiza ufite uruhu rw'uruhu rumeze nk'urwanywe yamata genda umuhe ku cyagukujije icyatumye se abona uri mwiza urya munsi kizanatuma abona uwo mwana nawe ari mwiza igihe kizabirangiza jye niko narangije ibyanjye hajya ngo byagenze gute njyewe naravuze ngo icyatumye ise ambona mu wamubyarira cyangwa icyatumye duhura tukabyara tukabyara kabiri kose yego kizanamugarura kureba abana kandi uyu munsi nyuma y'imyaka 12 yaragarutse 12 nyine ubwo nkuye mitanu mwatandukanye ni uyu munsi ngemba na borudero nta bindi mbona wenda sinamubaza umuceri barya abasigaye mu rugo sinamugora no mu buzima busanzwe sinigeze mugora nawe niyo twazana hano akicara yakubwira ati ngo uwo mugore utaranduhije cyane mu bagore bose nashatse yego harabo tuziranyeho nawe n'uyu munsi twicara tukabara akabatisha mubona huye nawe akambwira ati nshyize ku munzani mubona unyuzemo byose wowe aho uri mubi naha uri mwiza naha icyo urusha bo bose natiko nirereye abana icyankujije nabo nicyo nabahaye barakura nta kibuza umwana gukura kuko niba wahagaye yarakuze akabaho uyu munsi turimo turabona amayesanse kubera uwo mwana kandi yaravutse mu ubwo buryo urebe yefuta yefuta bene wabo baramwanze bagire yade baramwanga barajugunya barirukana aragenda ajya kure ashaka tekinike zizamubeshaho mu bumana imana imuha ubwenge ari muto bw'ikizamubeshaho ikizabeshaho uwo mwana kiri muri we ako sibye ko buriya wa mwana bibiliya irezima kugira ngo tubone uko tuyitwara mu ntoki buriya Dawidi ajya kuvuga ati mu byaha niho mama yambyariye nimbo n'izibyo tubona kuntu bamweheje kuragira intama abandi ari abasirikare buriya wese ko yavutse uzi ko hari ahantu hari ayabaga hari ayaragiraga intama ari igitabo nasomye ngo inyota umunsi umwe yari inyotse inyotse bya biryo byo kurya byo ku gasozi by'abashumba ziramwakira nanazi mwakiye abura amazi anywa ngo umukobwa bitaga Beti amanuka ku gasozi manza arajya nko gutashya imwe cyangwa ngo wahirwe umuntu witeka atoranya ni Beti noneho Beti aramanuka manza arajya nko kuvoma hari mu kabande sinzi yuko nakabindi k'amazi Dawidi aramubona arayamusaba kari kakiri gato ariko karavuye gusukwaho ya mavuta agati ya bene se gasubira mu ishyamba amusaba amazi nk'uko Yesu yayasabye umusamariyakazi Beti aratura musomya ku mazi Dawidi aramwitegereza sinzi ibintu by'urukundo byabaye bya bindi mwahoze mumbwira ngo ni abana b'urukundo
Ne, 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 ne,
abwira umubodigade wa Sauli wari hafa aho umwe Scott ati wamfashije iki gitwe asirikare bo buravagira amagambo sha nabanye nawe ndamuzi ateye ubwo kubara gushatse urabaza amusubiza urujambo ruteye ubwoba mu mvugo za gisirikare amubwira ati wowe uyu mukobwa wa Sauli zigiye maze mwe Scottinga wowe muri inyuma narabona nahakenda keke imbere kanitse nana namubona yicaye nabi none we niwe bagiye kumushyingira none ngo ngufashe kujyana inkwano sha kandi umwami yavuze ko uyu mutwe ari we nkwano y'umukobwa we ngufashe no kuyijyana uze imyaka maze narabuze n'ikibari cyo kujya gutereta jyewe sha wowe waruhinja we wacyana ngo dawe ndaramubwira atireka nkubwire ko hari uwo naterese ko hari nibyo twemeranijwe waretse nkamukwihera ko nange mbonye undi ko mbonye uwibwami waretse nkamukwihera ngo natangiye kugera kwa Betsheba nahumbije ni Beti nyine amwita Betsheba diturabihina yitwa Beti mu Rwanda bitwa ba Beti ntago uzajya kubwira umunyarwanda ngo Betsheba si byo zina mu Rwanda ni Beti ubu ni be Beti abagenda bagabanya ba fani ba fifi kandi ari abyari bizina birebire cyane ni Beti rero nana mubwira tuzagenda bana witwarira dufite ibyo twemeranijwe nabwo azakugora kandi ahantu twahuriye hari amasoko hari amasoko ni mu bibaya binese ameze neza ukuje ukuntu nanweye nta cyaka nta nyota yego bibiliya nase ubundi nkanjye w'intege nke nabasha inkuru zose zabaye kuva mu itangiriro kugera mu byayishu oya tugenda tubaraho nge baduhaho duke cyakora bagakora ibindi bitabo bigurishwa kuko bibiliya yigura make bagakora ibindi bigurishwa tukabisoma twishyuye kuko Imana yarababwiye ngo muzatungwa n'amahanga nta kundi twayabaha rero batatugurishije inkuru zabo yego hanyuma ni nako byagenze koko uwo mwe Scott yitwaga Huriya yahise asaba ikibari aragenda reba ka kabeti akibikaho amaze kukibikaho igihe kimwe Dawidi aza kwibuka iminsi ya kera Dawidi aza kwibuka iminsi ya kera nibutse iminsi yanjye ya kera ahita aramburira Imana amaboko ngaruke kuri uyu mukobwa wakoze ibintu bimeze gutya bibi nta mugabo ujya yibagirwa aho yatakarije ubumanzi bwe yego ibibaho nta n'umukobwa ujya yibagirwa aho yatereye ubusugi aho yiyamburiye ivara niko akavara bakambika abageni gutya mu maso abo bantu nta ujya yibagirwa undi bashobora gukizwa bakuzura umwuka wera ntibakora ibyaha ariko ntago bajya bibagirwa yego kandi isezerano basore nkumi rubyiruko mwicara mukabwirana amagambo aryohereye bizabakurikirana na bibiri irabivuga yego umubwiye amagambo aryoshye murarangije mukoze ibyaha bibyaye umusaruro uramwihakanye yego Imana izabakanda amaso Dawidi igihe kigeze yibuka iminsi ya kera wa yibutse iminsi ya kera aravuga ati umunsi ndigwangaza ntabwo ndibujye ku rugamba n'ubundi ndi umwami n'ubundi ndi umwami bitewe n'uburyo yakoraga igisirikare nyirango yari n'umugabo mukuru w'ingabo bibiliya irabihamya ko Dawidi yari umwami ariko ntiyaburaga ku rugamba kubera uburyo yari umurwayi yari indwanyi ikomeye arigwandika abohereza bonyine wareba gufata abantu babaye ama escort batazi ibyo mu ishyamba n'icyo ukabohereza ku rugamba ugasigara wigwangaje
arigwangaza kumbe yibutse imisi ya kera ngira ngo nubwo buri yibwami yanwaga jibu n'inyange naniri ariko ntiyari bubure kwibuka amazi yo kumugezi yo mugacuma siko nange ntajya nivagirwa amazi iwacu niri babita nimba ari ruvuzo niba ari rwa hari ahantu ke iwacu ari amazi uziko niyo nagiye mu cyaro nka yanwa nta bicurana ntera kandi iyo nkwa ya robine za hano Kigali ngo ari bicurana ubwo nakwivagirwa iriba navomagaho nikorera ikijere kandi kinanduta yego reka rero Dawidi azabyibuke yigwangaze yange kujya ku rugamba ahubwo narangiza yohereza abantu bijyana arangize yihagararira hejuru muri etaje areba mu kanje pe y'icyo gihe yiwabo yitegereza abona umugore wiyuhagera aravaza ngo uriya ninde buraya yari yaranabyibushye yarazanye bya bindi bya hano ku mpande bya hano ninda yarakuze ko iyo umuntu yamaze kuba umubyeyi ntago ari maneke aramwitegereza aravaza ngo uriya ninde bati ndiko ni Beti yitwa Beti ni wese bati ni mukahuri atayiwe ati ni wa wundi ati mugende mumunzanire baramumuzaniye aramwiyongeza da aramwiyongeza amujyana mu nzara amubwira ati twibuke iminsi yacu ya kera ngwino twongeye dutekereze amwibutse iminsi ya kera sirituka niriba rishyashya bibiri ivuga ko ritabyaraga mba aramwibutsa aba nibutse iminsi yanjye ya kera turi mu ishyamba ndamburira Imana amaboko Mara yarambura byaranye bayarambuye. Bara yarambuye bwo kasoroma kari hapa. Ana muterinda. Ariko ngira ngo hari burante basenze. Uwo n'iyo bivuze si bibiliya. Ngira ngo banza batarasenze. Yego. Ko yabaza gushira ubwenge kugiye bagasengera ibyo bagiyemo bakanatekereza neza bari kwibutsa Imana iminsi ya kera. Yego. Ikabaho umugisha. Bo bapfuye kuryo. Imana nayiramanuka iti ibyo mwari mwakoze ntacyo kuko uri umwami wemerewe abagore benshi n'umuntu abigihugu bose n'abawe ntacyo byari bitwaye ariko wakabije none uyu mwana rero ugiye kuvamo ndamutwara ibyo kwica uriya n'ibindi byose ntacyo byari bitwaye nta mwamutwarira intwaro ubusa nta mwamutwarira inkoto ubusa ntibibaho ntacyo byari bintwaye ariko ntago mwamamagaye hanyuma umwana arapfa murabizi ibyo biri muri bibiliya yeah. ku nshuro ya kabiri Dawidi ashyira ubwenge kujya aravuga ati n'ubundi yabaye iwanjye wa mu bodyguard nayo namuhaye namwiyunyuguje ariko none wite twibuke ntabwo nagombaga kwica isezerano nagiranye na Beti wibuke ko cyagiye yabobeje imihogo yanjye nk'akaye ngiye gupfa ndi mu ntama data yaranyanze kandi wibuke ko na mama yambyariye mu byaha n'iryo jambo ryavuye nta kundi nari bubigenze none wanyemerera ukaduha umugisha ugaherekeza ijambo namubwiye kandi ko nari mubwiye sutswe hamavuta waranyemereye ko nzamwana ukarinda iryo sezerano ko nari mubwiye warambwiye ko nzaba umwana nkana mwemerera kuzansimbura ku ngoma zamuvukaho ubu koko ndajya muterinda unika Uwiteka arabyibuka koko arinda iryo sezerano niho twakuye Salomo yego mu bandi bagore bose Dawidi yari afite harimo n'umukobwa w'umwami Sawuli nta handi Uwiteka yigeze yemera ko hava umwami w'amahoro nka Salomo usimbura Dawidi ku ngoma yemereye ntiyemereye Abigayili ibiri yitubwira wari umwiza kandi ari n'umuhanga yemereye uwo nguwo ni ukubera iki umugisha w'umwana utawe rero mubyeyi mwiza babyeyi beza mufite ibyo bikomere nshuti zanjye nshuti nziza mufite ibyo bikomere nta wabindushije nagezeho ntekereza kwiyahura ariko siniyahura icyatumye uyu mwana magufa yabaho Imana yatumye Dawidi aba umwami yaravukiye mu byaha nk'uko abyivugira agatabwa akavuka ari umwirabura w'inzobe ngo agahungu k'inzobe mu bazungu kandi akaba umwami icyatumye Yefuta aba umwami w'Abagileyadi icyatumye ni benshi icyatumye
ni kuro kuro muri esa 45 uyu nguyu abumwami kuro za mateka ye ni maremare nawe nuko yavutse nabandi nabandi babatukurikiye bazagenda batubwira nabandi nabandi yego uyu mwana wavutse mwebwe ubwanyu mutapanze ngo tugiye kubyara biri mu mutwe w'Imana gusa ari Imana yabitekereje biba biri mu mutwe w'Imana gusa umutima w'Imana mwebwe mutabipanze mwana bibona umwana avutse cyangwa indazibayeho mukikanga uyu mwana bafite ejo hazaza heza uyu mwana niwe mugisha w'uyu mugore uyu mwana azaba w'amateka ye uyu mwana nahoze nkubwira aho umugabo wanjye ndi kurera uje vuba bambwiye amateka ye bambwira uburyo nyina yacukuye urukuta rw'inza kakajugunya hanze ari agahinze ngo inyamaswa zikarye nyirakura akaza kagatoragura kari gusaza imigeri hari akana kagahungu gato karekare kibyumweru bakakonkesha kuri mukuru wa nyina wari umaze icyumweru abyaye nawe akaba ari ukonsa kakarera kagakura kakarwara bwake kagatangira gukandagira gahagarara gafite imyaka 9 ngo bajyaga bakazirika ku nsina hara muri ngororero sikure kafite imyaka 9 ari umwana w'imyaka 9 kumuzirika ku nsinuka kurura kugira ngo amagura akomera bashe kugenda yurebye ijambo ry'Imana riri muri we yurebye impano zimurimo igihe azagera havuga abantu bakumva gatobora kavuga abantu bazumirwa mwana wanzwe ni ukura ubwo birambabaje kuba ise yagira intege nke kubera impamvu tutazi tutari buninjiremo kuko na nubwo tuzi impamvu uyu mugabo atatwaye uyu babyaranye uruhinja akava atwaye undi ntituzi nimba ari intege nke z'umugabo cyangwa z'umugore nange ibyanjye ntawe ubizi kuko u Rwanda rwanyuze muri byinshi ntawe uzi icyatumye atari igihe yagumanye nange agashaka abandi harimo intege nke zanjye cyangwa ze cyangwa n'izisi cyangwa ikibazo cy'amateka ibyo byose birahari zo ntambara twarazirwanye harabaye ni hakabi n'ubu zimwe ziracyarwana n'ubu zimwe harabakizifite uretse twebwe umuntu amaze kwisobanukirwa ukimenya ukiyakira amahirwe y'ivuko twagize ya uge tuvuga ngo imari za mbere mfite n'abana kandi koko imari zanjye mfite za mbere n'abana banjye 5 yego mbicayemo numva ari sawa wo kwishura mamagara undavuye yo mukanyo ndari uruhinja mbwira ati mama wabaye iki numva ari ibyo nta bindi nta mahirwe y'abagabo nta mahirwe yo kuba mu ngo nta mahirwe y'urushako ariko ngomba kurera abana kandi neza bagakura imana yirebye rero we mubyeye ufite intege nke ariko ukayereka ko ufite ubushake bwo kugumana uwo mwana igutera inkunga kuko ni nayo yabateranyirije mu nda yego rero uyu mubyeyi pe yaba yaramukuye mu kabari baba barahuriye mu bukwe baba barahuriye hehe nagonza aho bahuriye yego ariko niyirerera umwana amwonsa amashereka wanyweye utanyweye amashereka yonsa uruhinja rw'ukwezi ntabura ko haraho natetse igitoki kikakama kubera konsa ndimo nonsa umwana nabyaye mwonsanya n'uwumu undi yantanye w'uruhinja yansigaye mateka igitoki cyapoye kikakama kandi bombe nkabahibere iryo ntiryakeye yego ubu wambwira naranyuze muri ibyo ni iyihe motifu wampa kugira ngo nka mama simvuge ngo koko uyu mubyeyi yari akwiye guta umwana kireka gusa nimba ari sire ikwine ariko nimba atari ibyo akaba nta kibazo mu mutwe afite yego ikibazo cy'imibereho yo mu Rwanda nicyo gihugu hari cyoroshye kubamo nubwo manumva abantu bavuze induru abahanuzi bakavuze induru abavuga butumwa bakavuze induru aba nana hamwe zikavuze induru abari hirya no hino bakavuze induru ufunze azavuze induru n'umufunze ayivuze umupagana azavuze induru n'umuhanuzi avuze induru umuntu azajya guhaha avuze induru n'uwo bahahira avuze induru ngo nta kirimo uri ku kabari wabuze yanywera n'indaye yabuze abakiriya ivuze induru n'abahanuzi baze kuri kamera tuvuze induru ngo mu Rwanda ngo umuriro urahatse ngo intambara irabaye ngo mu Rwanda imvura iraguye hari umunsi itagwa
nubu ni hisi ni muda kwa ni fubite. Ngumburi raguye, ngumburi rabaye, ngumburi urate, ngumburi zobiraje. Murugwanda, ni tukwebuke dukori munda za chiri imbu, ziziri imbu nisi, kuburge ni tukwebuke maneza hori manuri rahama kuba, amarasa hora meneka murugwanda. Ni tukwebuke duchuri ibyorezo. Kuburge ni tukwebuke, koko, umupaka na vuzinduru numuhanoza vuzinduru. Ko roba mbwiza ukuri nturi umuhanuzi gute muza kuri kamera mukavuza induru ngo intambara mu Rwanda ngo imvura mu Rwanda ngo imirambo mu Rwanda nyambibona mwaposite nzi mirambo amashitana amadayimoni ibi byose bizaba mu Rwanda gute mutikora nk'abahanuzi ngo mufate umwanya w'iminsi itatu ese iteri wenyine ijambo rye ryahagaritse genocide y'abayuda gute abahanuzi buzuye igihugu mutiteranya ngo musenge mwirukane ibyo bintu bigiye kuba mu Rwanda uzi gutandukanya umuhanuzi w'Imana n'uwinda n'uw'ibinyoma n'uwa abo bose barahari abo bose turabafite ariko uyu winda n'uwa satani n'abari kubidutongera ahubwo ngo nibize mu Rwanda none ubwo bavidutongera nuko udakunda igihugu rero umubyeyi wabyaye uruhinja rwiza kuri yavuze induru n'ingumba iri kuvuza induru Sikibazo. Ubu umuturage uri muri Kongo aha masasa arimo amuvugiraho buri munsi avuze induru. Nuri Kigali. Nange urahangaha mvuze induru. Mbona imodoka ziri kugenda nawe ntangira. Sha nta na traffic ngihurana. Nange mvuze induru. Uyu mubyeyi muze kureba neza. Nimusanga nta kibazo afite. Uyu mwana bamwihera bababuze. Barahari benshi bababuze. Niba hari ikibazo afite bamwihera bababuze. Niba nta kibazo afite. Akaba ari umunyarwanda kazi uri mu Rwanda nta kibazo afite. Mu Rwanda hari umutekano uhagije amahoro yo nayo umuntu ku giti cye. Mahoro ni Yesu wenyine yatanga. Yego. Ariko mu Rwanda hari umutekano usesuye. Nta muntu mu Rwanda waburi cyo yihera umwana. Ari umunyarwanda kazi ubusa abarundi bari mu Rwanda kwejo bundi numvise umusaza babwira ngo nimutuze ngo mugubwe neza twebwe ntitubirukanye umunyarwanda kavukira niwe waburi cyaho umwana afite aho yavutse niyo haba harazimye ari amatongo numvise baramweje na Sengane kuri telefone arayanga uwo muntu numva afite nuko yabuze ubundi si umwana rya ngahe ku munsi Ruraru hinjaru ryangahe kumose. Eh? Ruraru hi mbwira na uri umugabo reka noneho nkugire se wure amwana. Urawa ruri masezerana ni wowe. Ura mwana burara konsoma ngahe kumose. Ruraru hinje. Si igikombe cy'igikoma cyanye na cyamugitondo ni cyasasita ni cyane inzu. Ura mugore buraya amare nusu y'umukeri wenyine kumose. Wapi? Burura urabona ikibazo kirimo ne watangiye kucyumva. Umwana ni nyina. Umwana ni nyina wa mugore we icyo umugabo yagushakaga huwe munsi yarakibonye mwararangizanye. Uyu mwana ni mbavutse. Nuwawe kuzageza ku munsi itegeko rimuhambira kuri nyina. Cyetse nimba gusa afite ikintu hano. Harimo ikibazo. Nimba nta kintu afite mu hano. Itegeko rimuhambira huri ya mwana kuzageza nibura. Igihe atakimuha amashereka. Bitewe n'ikiraho. Cyangwa se kugeza ku myaka 7 umwana akihitiramo se cyangwa nyina. Cyangwa se kuri iki? Njye utegeko rimpambira abana banjye kuzageza nibura ku myaka 18. Umwana akambwira ati mama mbonye ibyo wambeshyaga. Sanze papa ari uri mukuri ndamusanze. Yego. Cyangwa se papa mbonye agahinda ka mama ngumanye na mama. Ibyo waduha n'umundi sibyo byadukujije uyu munsi ngumanye na mama kuva ku mukuru na kubwo ufite 17 kugeza ku muto ufite 2 nta cyantandukanya nabo bana keretse urupfu gusa ya ni byinshi abantu badukurikiye murabizi ko kuri yada ndetse no kwisezerano TV tubazanira ubwenge bw'Imana kugira ngo muganire nabwo naga ayo magambo yose ari kuvuga ari wowe yavuga ni Kristo yavugira muri wowe Imana y'amahoro igumugisha ndumva nshaka ko dusatira ku musozo nkushimira ku kiganiro cyiza tugiranye ariko hari umuntu ushobora kuba afite byinshi yumva ashaka kuganira nawe no kukuvugisha ubundi yakubona gute
cyangwa niba ari nakandi gapfundo umushaka kongeraho gapfundikeho dusoze ikiganiro cyacu ariko umuntu ushaka kuganira nawe ko kubona yakubona gute dusoze bo umuntu ushaka kumbona cyangwa kumvugisha cyangwa kugufasha umwana ngo yigire ku ishuri kwiga iburayi yaca kuri Prince Robert yego aho ya ukabanza ukambwira nimba ibyo nshakira koko bihuye na cyangwa ashaka nawe namateka yanjye cyangwa na situation nanyuze cyangwa nawe niba ashaka kwibona barashoboka bari hano bibiri bita ibigoryi yewe ameza yanjye ibyo kurya mfite n'iby'abana banjye gusa nabyo kugaburira imwe mfite abagabo mbafite mega experience cha uranayifite byo ku myaka 40 ngize numwe itangazo nanga nuko naho ndi mugabo nyeneye ha undi mugabo nyeneye ubwo yabaruje nawe kumbera umwana ngo murere kuko mu bana batanu naho ndi mugabo nyeneye uretse ko n'umugabo waza kwicara iruhande rw'umwe kuryama iruhande rw'umwana w'imyaka ibiri ugifite ibikomere bya dadi uwo mugabo yabafite ikibazo hanze hari inkumi nziza robe hanza hari inkumi nziza ndazibona muri uyu mugi bashaka ngo kwisazura bisazure kuba bakeneye hanza dufite abakobwa bakeneye abagabo banakuze bafite n'ifaranga bakoze ikofi icyo akeneye gusa ari umugabo jyewe icyo nkeneye gusa ni ikinkuriza abana nta bindi nta by'abagabo kandi nimba narabashije ubwo numvise ushaka kumbwira nuriya yahoze aseka ngo imyaka ngo iracyari mike n'ibiki nimba narabashije kurwana n'ikigeragezo cy'inzara shonje n'abana bashonje cyo kubura homba nkaba ndwana n'ikigeragezo cy'ubukode nkirihira inzu aho nkaharenga ntago nzananirwa kurwanya umubiri wanjye ikigeragezo cy'umurengwe kiryana kurusha inzara mwabagabo mujye mubwizanya ukuri umuntu se uburabona naje nshoto wigeze umpa icyayi urabona nsa nabi urabona nshonje nariye na neza nariye nariye na neza nakubwiye nyitangira ngo uko biri ubu biruta mbere oya nkurikije nange uzi iswari zawe murege rero ukurikije iswari zanjye aho navuye naho ngeze ubu ngubu ibyo narwanye nabyo nibyo byari bikomeye biza bifite imbaraga bizana amashini gani zikomeye kurusha kwirwanya oya abantu badukurikije batagira ngo ntiyigeze kubaho umutunzi kazi ukomeye kurwanya ikindi mo biroroshye kurusha kurwanya ibindi hanyuma uwashaka wenda ashaka inama cyangwa ibindi za kuvugishe hanyuma uzamuhe nimero zanjye ukurikije icyo aje kumbaza abo bajugunyirwa abana cyangwa bakeneye kubajugunya cyangwa abo babajugunyiye wenda akaba agiye kumbaza ati wowe wabirenze ute akeneye inama kuri ibyo ngibyo azakunyureho nimero si ngombwa amahoro y'Imana abane nabo nshimiye umuntu wabanye natwe mu kiganiro cyacu nshimiye uyu mubyeyi ubundi akenshi ngo nakubwira abantu kugira ngo umenye umuntu ureba n'inshuti ze ubwo abantu tubana hano mukunda kuvuga ati ufite ijambo ry'Imana murabona mba ntafite inshuti zifatika kandi zifite ubuntu bw'Imana Imana iguhe umugisha kuba watuganirije n'abadukurikiye twadusoje Imana ibahe umugisha reka mbabwire ngo ibiganiro byacu byo nakagaruka shalom naho butaha mwakoze kubana natwe ariko reka dusoze udushyira imbere y'Imana udusengere unazamura isengesho mfite umwana urembye umukobwa wanjye ararembye kandi nubwo tuba dufite amakuru y'Imana ariko Imana ifite ukuntu irema ubuzima butari buriho turagushimiye data wa twese mwiza ko ari kera n'ubu ni kuri ntuhinduka uretse abantu bahindurwa n'ibihe uko wakizaga indwara kera n'ubu ni kugikiza kubakwizera n'abakwiringira kandi wavuze ko ugushikamijeho umutima uzamurinda urangije uravuga ngo nituguma muri wowe amagambo yawe akaguma muri twebwe dusaba icyo dushaka tuzagihabwa yerera ibyo ngiye kugusaba si bibi ni byiza sabye abarwayi ngo bakize abakirira kugirira abandi umumaro ubakize sabye abashonje ngo bagaburire abarira kuzagaburira abandi bagaburire nsabye abashomeri ngo bahakazi abakabona kuzagaha abandi b'umugisha nabo bahakazi
nsabye umugisha w'uburyo bwose mu gihugu cyacu ndakwinginze ngo manuke wongere utere intebe ntukirirwa hane ngo hatahe ninjoro nkuko najyaga mbyumva ahubwo habibihe byose nsabye ububyutse mu itorero mu izina rya Yesu Kristo nsabye ubutabazi bw'ibanze n'ubw'igihe kirekire nsabye ubutabazi bwihuse ku nzego zose z'igihugu nsabye ubutabazi nsabye uburinzi ku mipaka yose y'igihugu nsabye izina ryawe kwamamara no kubahwa nsabye imbabazi kubacumura nsabye data wa twese mwiza tutaravuga ubuze neza ibyo dusaba witeguye kubiduha senge abarwayi senge umwana wa Robati urwaye ubwo waduhaye ubwo butware n'ububasha kandi ukatwemera ko nitubisaba dutyo tuzabihabwa uyu mwana umukiza umuho ubuzima buzima kandi buzira umuze abana bo mu Rwanda bakiza ubagirire neza ubarinde imyuka mibi yose ihagurukira abana ubarinde ubagoteshe amaboko yawe akomeye kuko ni bo Rwanda rw'ejo senge imihanda yose ukureho imanuka n'imyuka yose yimfu zitunguranye zitaguturutseho ibyo ushaka n'ibyo ushima n'ibyo bikomeza bibeho sengeye umuntu wese wumva iki kiganiro n'abagitera inkunga sengeye umuntu wese ukurikirana ibirimo kugira ngo bimugirire umumaro ari ibibi n'ibyiza byose bifatanyirize hamwe kutuzanira ibyiza bisabye data nizeye izina rya Yesu amen reka shimire Josephine wabanye natwe shimire namwe mwese mwadukurikiye babwire ngo ibiganiro byacu byo nakagaruka shalom imana ibamugisha naho buta ciao.